Nitwaje hano sinkunda se mfite nyine. Ubwo uri kubona inkoni ari yinjira irembo igasohoka umugeni. Aya hinjiye amaguru. Byose hano ndabifite, dore ibirayi ngibi. Dore ibirayi namaze no kubikata, urumva? Dore ifiriti nayikase. Ahubwo murarya gute? Mushaka umureti cyangwa mushaka special? Mushyiremo n'inyanya. Papa, noneho ko twatetse imitwe myinshi, uyu nguyu turawuteka ushye. Umva mwana wanjye, reka banyita Emilio Sekwa. Mwana wanjye icyo ushaka cyose bakiguhe. Mfite miliyari. Banyita miliyari. Umureti hamwe na capati. Umureti uvanze muri capati. Apa. Mera umwana. Byoroshye. Kanze nkwereke. Reka mwana mera umwana. Kandi ubizane. Kanze gatoya. Kanze mbishyiremo. Harya ushatse ibishyimbo byangahe? Ibishyimbo bya desa na capati. Umuvangiremo na capati. Kangukorere vuba vuba. Kanze gutegereza ishyamba bakorere sipiri. Mbega akazi we. Nyota n'imbira kubitwa n'inkuba. Kambahereze. Kamanze mbanze mwebwe b'umureti. Mwebwe b'umureti mukunda kunyuka ringaniye se? Nshyiremo na ka piripiri. Nta rusenda urarya. Bwenge nta rusenda rye. Ntabwo ujya urya urusenda. Urusenda rujya mu mureti. Korera umureti uvanze na capati. Mbwire rero ukora gahunda zimeze. Wowe hano ugiye kujya urira ubuntu nta kintu umwishyuza n'ibishyimbo ugiye kujya urya iby'ubuntu. Ahubwo korera sipesiyare nziza kandi uyitunganye neza, uyikore neza rwose. Ujye kureba ryari bakore umureti sipesiyare uvanzemo na capati. Ujya kugira ibyo by'ubuntu hano ni iwanjye, ntabwo makodesha, nta n'uwambaye ikiranguzo wawe. Bakorere sipesiyare nziza. Ukatiremo n'agatunguru, dore igitunguru kimwe. Wowe igitunguru. Icupa riraryoha. Sha, umuntu uzapfa atayobora, uzapfa nyimbwa kabisa. Ubatekere neza. Shabura gupfa udategetse rwose sha. Ni ikibazo gikomeye. Sha, ubatekere neza uwo mureti sha. Ariko nanjye ndi umutegetsi sha. Kaguru kuri murumuna wawe. Uteke neza. Ntushirize. Mwana nubwo musuzugura ndi umusirimu. Nirirwa ndi kunywa byeri, abapagasi ndabafite. Uri umuntu wagutegeye kunda bagufi. Ngiye kujya nkugaburira ibiryo by'ubuntu. Kwanza ntuzongere no kuva. Ujya hano kitravaye aruteri manje aruteri. Ukora kuri hoteli arya kuri hoteli. Qui travaille à l'hôtel mange à l'hôtel. Ntuzongere no kuva hano. Ariko ubundi uvuka sha. Rubina, ntabwo uri umujura. Wowe niba ngusize hano ngiye kunywa icupa ku kabari. Apana kuvuga ngo unyibe, kuko nunyiba nkagufata. Nzagufungisha ni kwa Kabuga. Banza mbikubwire, ubatekere neza. Nuzana ibintu by'ubusambo nzakubohesha rwose. Ngende nkwirindisha. Ndanywa icupa rimwe. Utetse neza sha. Ubundi ndanywa icupa rimwe. Kanzanira. Ese reka umbwire gato. Ubundi ko nakubwiye umureti urimo capati wagiye ukanzanira avoka. Ushaka n'akavoka? N'akavoka. Kamuzanira hano. Fagitire umva yakamwana. Fagitire yose uyibaze hamwe avoka itangeje inote y'100. Umwana wanjye akeneye. Oya nta kibazo ngo nazane za magana ngahe kansimbu cyangwa ntasanga. Oya yakamwana. Ntuzane voka nyinshi zidutera imiswi, za voka imwe yonyine. Ariko nanjye buravuga kuri kawunga bari sawa. Sawa. Mwana wanjye ahantu twavuye Nyamagabe ni kure cyane, ongera udamesha ubundi barabishya wawe. Reka nawe nkwereke none nubwo wahetse umwana wanjye n'ubundi 200 yawe barashyira kuri fagitire baza kutwishyuza kuri ibi ngibi. Nose ukeneye kurya nawe? Je mange pas. Hari ibyo bitaga ngo hari ibyo twigaga mu gifaransa ngo je mange, tu mange, nusome make. Nize kera nize ku bwa Rudahigwa na Musinga na Kigeli. Ibyo bitaga ngo je mange, tu mange, nusome mange, vous êtes mange. Ntacyo tubasigira. Uri umwana wanjye narakubyaye ukeneye gukora akera. Noneho nkubwire mva mukobwa, reka tujye kwihagarika, sibyo? Tujye kwihagarika. Muri abantu barakwishyura baba we use nyine wansanga ndavuga iki we? Ba bantu ni abatekamutwe. Yesu Kristo. Action. Yesu we, ba bantu burya ni abatekamutwe. Mbese rwa rubona ni unsanga, reka nanjye nirukanye. Bageze wese avoka n'ubundi avoka niyo ncuruza avoka babiri. Bagiye ntabwo bizi bakwishyuye se? Ndeba ari ikigoryi mpaye akazi kano kanya, uri ikiwerewere, uri pumbafu nyabaki, wowe ndaguha akazi ngo ntabwo bakwishyuye. Ku Mana Nyagasani, ko bari bantumye avoka wa Kicukiro we, iyo ubishyuye bagiye se? Ntabwo mbizi hano bagiye. Dore pumbafu nyivrema, umuntu araguha akazi ukigira ikiwerewere mu kazi, uzi ko nakubaga buriya ku mafaranga yanjye. Ariko Mana Nyagasani, aba batekamutwe b'i Kigali koko, ubu se njye kurega kuri RIB Mana, cyangwa mpamagara abanyerondo babakurikiye. Abatekamutwe koko b'i Kigali abesikoro b'i Kigali yamaze kuba ibisambo koko, n'abapasiteri bigize ibisambo, ubu nzakora iki? Igicucu iki ngiki.